Se madamazera, nimba ari na madamu, ma iwanyu hagenda abakire gusa, natwe abakene turi abantu di, nta n'isoni, ariko kareba n'ibyiso bibi. Dore nk'uko kireba wagira kinkura umugi, kikisiga urusenda mu maso, bahita kujyana bajya kugufunga. Ujya guha intoryi, inyanya, ibitunguru, karoti, amashu, ibirayi, igitoki, imyumbati, mayoneze, urusenda, ibyo bintu byose ugomba kubizana nk'uko mbikubwiye, kandi iyo nta kindi kintu nongera kuvugana nawe. N'ubutuku bubu, urabona ukuntu kareba di. Ubuhungu bwo muri iyi minsi bwigize ububwa, bwigize ubutubuzi, bwirwa butubeshya. Ndebera nka kariya ngo ni ka migozi, kirirwa kambeshya ngo karankunda, kanyigiraho neza, ariko muri iyi minsi numvishe ngo iwabo bagurishije isambu bagaha 100,000. Uko byagenda kose ngomba kuyagakuraho. Nta wundi mupangu, umupangu ni uwo ngo ngomba kuyagakuraho uko byagenda kose. Ndabona kampamagaye. Hello? Chéri, umeze ute se? Nanjye meze neza. Be, nari ngukumbuye. Ngo wari unkumbuye? Noneho ngewe, ye baba we, umpaye n'akanya nahita mvuza induru kuko kugukumbura byandenze. Turaza kubonana ryari? Nimugoroba? Ok, reka nze nitegure. Sawa. Turahurira? Turahura, we ntugire ikibazo. Si uri buze kundeba se? Wowe uze mu rugo, mu rugo ho ntari. Ok, nze nitegure, nimugoroba ndaza kukureba uko byagenda kose. Chéri, nari nanagukumbuye. Bisous, mwah. Mwah! Nanjye nuko naribi. Noneho reka mbanze. Nta kibazo. Reka mbanze n'ubu tutwara. Ibintu byanyobeye mu buzima, kamugozi aho kugira ngo gakore imirimo kaba kahawe, ibyako no kwirirwa gateretana ku matelefone. Maze rero sosiyete yazanye nayo ngo za touch, yewe yararikoze kabisa, wagira ngo niko bazikoreye. Migozi, migozi! Sha, nanga umuntu unyabiza, mana yanjye. Maze kumenya. Ngwino hano gutuma. Ndaje. Noneho uriya wazanyica. Koza icyo aho ngaho, ubanza usoza ibyo wari urimo. Ngiye kwinjira mu nzu, uzane akantu kuri buzane ibyo ngiye kugutuma, ariko ngisohoka mu nzu nsanga ubisoje. Nutabisoza ndaguha nyoko. Yesu igicucu kuko nukameze. Mana yanjye, umuntu arampamagara ngo ngenda nume, akaba ansubijeyo. Ubundi se arabona ntabisoje? Ubundi se nsanzwe mbisoza ari uko ari we wabinsoreje? Wajya uhuye nene, ariko nanjye nibura nzakwica. Hari igihe uzasanga ntetse mfite umwuko w'itama, mpite nkomera amaji. Enda hano, mabere ya nyoko. Mu mabere ya mama turamufatanyije, wa gicucu. Ubundi se ndenda urabona ndimba? Nguribwa, ubundi se ubona utari umusega wowe? Enda hano mutomese ya nyoko. Ubonyemo agatumwa se wamabye? Amabye nako wamaziranoki. Kabyigane nayo muri wese yahindutse roge, akakururira ku rurimi ukaririmba ibyo wanya wamuhirimbiriwe. Ngo wese yahindutse rogi? Ariko gaju, reka nkubaze, kuva aho wavukiye nanjye nkavuka, wigeze wumva hari umuntu ukubwira ko naje mu bishyingizwa bya nyoko? Kazanwe n'iminsi ikagusiga hejuru y'agasongero kwa gasoko wa muzutu. Ngo umuzutu? Gaju, ndi umuzutu? Njyewe ndi umuzutu? Utongera kumbwejaguraho, nta muntu ujya uvugana n'imizutu. Ushobora kuntuzaho umutwe nkaza nkagusatura wa gicucu. Kwanza naje nkwereka yuko ari jyewe mukuru, navutse imbere yawe. Unamukanda mu bwonko nkabanza nkagusatura mabere, urumva? Cyangwa kwanza kugira ngo ngukubite umutwe. Ese njyewe ubundi uri kumbaza ikira? Nta n'isoni, uratinyuka kumvuga njyewe ndi mukuru wawe? Wanjijwe, uzi ukwezi narebye nkareba n'izuba wowe ukiri mu nda, wowe uri urusoro. None se njyewe nigeze ngutuka koko, mana yanjye, ko abantu bazira ubusa? Fatwa kano gatete, urumva? Se wakampaye neza n'ubundi ko ndi bugafata. Ugiye guhaha intoryi, inyanya, ibitunguru, amashu, karoti, Ese gaju, buretse, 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 buretse. ibijumba, Buretse imyumbati, gaju, buretse. mayoneze. Wavuze gakeya koko? Urumva ibyo bintu ari nkawe wabifata mu mutwe? Genda ufate urupapuro ubinyandikire, genda emereze umucuruzi amereze ibyo untumye. Umucuruzi ngo yenge gacurika umutwe muri fase, bakagufungira mu ngunguru yuzuye godoro. Amashuri wize se nayiki? Ari gufata mu mitwe agatwara imbeba mu menyo. Fata ujyana ujya ku, ntabwo nongera kubigusubiriramo. Ibyo nakubwiye ugomba guhaha nibyo, cyakora reka mbikubwire bwa nyuma. Ujya guhaha intoryi, inyanya, ibitunguru, karoti, amashu, ibirayi, igitoki, imyumbati, mayoneze, urusenda, ibyo bintu byose ugomba kubizana nk'uko mbikubwiye, kandi iyo nta kindi kintu nongera kuvugana nawe. Ngo karoti, ibitoki, imyumbati, harya gaju imyumbati irimo? Amasengero cyangwa baza ngo kate mu bwonko, maze igihe bumenagure. Byose mo ndabyibuka. Sawa rero, tuma kugenda. Reka mbabwire, buriya ngiye Migozi, buriya ngiye nabuze ikintu namukorera mu buzima, buriya ngo Iwe. Nababara, ariko gaju nawe rero usigaye uncanga ko wantumye ibyo wantumye nkabizana, ubwo ngubwo uri kumpora iki? Hari ikirere na kirama cya yumye kare, nari navuze ngo naramuka yumye ndakwicana nayo. None se reka nkubaze, genda uzane icyo kirere turebe ko ayo macana. Ariko ubundi zana ibyo wahashe turebe wacu. Ngibi se. Yaba aba bana y'u Rwanda we, ndebera we, niko bimeze. Ibirayi nagutumye biri hehe? Ibitunguru biri hehe? Mayoneze iri hehe? Imyumbati iri hehe? Ibijumba wica. Ubu Nzakwica bapfuye. Ubundi se sinakubwiye ngo ubinyandikire ku rupapuro ukabyanga? Ndakwandikira amashuri wigaga wanjije, twabaga turi kumwe wicaranye, uri kugenda ubu wanyuma wagicaja wewe wize kubyarana ku ishuri bagutuma umubyeyi ari njyewe ujyayo wanjije, cyangwa wari uzi ko buriya gihe ntabyandika? Bakavuga ngo mama ngo nawe ari uza kumva, njyewe nkaba ari njyewe uza njya kure n'amakosa yanjye agakata. Yinjijira ubu urasubirayo. Ndasubirayo, ndasubirayo. Gasobera mu isi ko kimeze gusa, cyarangiza bikagenda ngo abantu ngo barabitoteza, barabitoteza hasi. Ubu koko ubu umuntu yanavuga ngo aratoteza abana mu rugo koko, uyinjije koko, ubu ugiye kuyorohera ntabwo yaziyorora koko. Harageje muri hari umuyobozi wiheye kuvuga ngo abana ngo batotezwa ngo mu ngo, ngo abantu ngo bagomba kujya kagenda ngo bakareba, ngo ubundi ngo abantu bagafatirwa ngo imyanzuro. Ngiye kumva ngo babazanye bizabo ngo nagaje ngo yirirwa agatoteza ngo umwana ngo iwabo ngo nda wowe nzagutoteza n'ibyanga gutomore, urumva aho bazandega hose nzagenda nisobanure kubera ko ubucucu ufite burenze urugero, burenze n'akamere cyangwa mana. Ese gaju urashaka kuzanyica koko? Urumva ushaka kuzanyica? Yawe napfa ukavaho. Nimfa se uzandira inyama ko nazo mfite, urabona ntari amaguru. Uracyakomeza kuvuga? Oya. Uracyakomeza kuvuga maze nk'utumure nakwica cyangwa uzane za bayobozi zawe. Niko ureba igihe uba wahereye wowe kuri kurira, bigenze bite? Zibahabwa amabere. Oya se siba, niko bigenze bite? Bigenze bite se? Uko bigenze ntubibona? Uri gukubita umwana, uyu mwana uramutoteza. Iyo mutoteje se hari uwo wabyaye wowe? Ariko uzi ko hari amategeko arengera umwana? Ibyo se amategeko aba aha ngaha abiwawe? Iwajya, ariko uyu ni umudugudu nyoboye. Niba se uwuyoboye, muzampe taransiferi muvemo. Umva rata mudugu, ukuntu byagenze, yantumye kuzana ibintu, aragenda avuga ngo imyumbati, ibigori, amakaroni, ibiki, ibintu ari n'ibyo nibagiwe, none nzanye ibyo nibuka ahita nkubita kandi nari ndi no koza amasahani. Yaguhase agapapuro akabyandikaho ukakajyana. Yamuha urupapuro ajyana na telefone batanze kumujyana ananirana mu ishuri, ngo ari njyewe ujyana nkajya kumwumvira amanota muyobo. Ariko kuki abayobozi mutacyumva ibibazo by'abaturage koko? Ubu ikibazo wowe nta cy'abana. Birego byawe ufite n'ukuntu wirirwa gutega ibikamyo watorotse ikigo. Ariko mudugu, nk'ubu twebwe nta mategeko aturengera ahari koko, ngo ntege ibikamyo zabaga harimo icya murumuna wawe cyangwa icya mukuru wawe? Ahubwo se mwambonye mwebwe mujya hehe? Dore nuko kireba wagira kinkura umugi kikisiga urusenda mu maso, wenda kujyana bajya kugufunga. Ndebe uko kireba, kareba ibaye ibagara rigeze njyewe se ugereranyije n'umugore wawe, ubona amaso yanjye araba nk'ayo uriya mugore wazanye wagira ngo ni igikeri. Ese ujya kumusaba waragiye inama iraterana, imitubu iba ari iyizi, ziravuga iti kwa pasiteri reka tubahereze tubakingire umugeni umeze nkatwe. Ariko ushira isoni we, bavuze ko wazanye nyashi ukibwira ko izo nyashi zawe zakubaka igihugu, ariko reka nkubwize ukuri, uyu mwana wirirwa utoteza arakugezayo. Ugezayo hagerwa imihini nyashize, niba nzifite hari izo naje gutira iwanyu, hari izo nigeze no gutira bene wanyu kugira ngo baze bazitereho. Nyashi ni imiterere muyobo, urumva uzagende nawe wige kunywa amata neza, ubundi nyashi umugore wawe azizane, nagera iwawe mu buriri ujye umureba ubwo n'umugore wawe arakeye ameze neza. Ahubwo izo nyashi wazishiririza zikagushiraho nkareba ibyo uzongera kwirata. Ngo nagukubita. Bakubitwa n'inkuba twaganije amadege, ntiwanjije uko kimeze n'indambi gusa. Ibeshye se unkorewe. Indambi, ariko indambi. Muyobo, uri kureba uyu mukobwa, ahubwo nutinda hano nawe aragukubita. Ankubita. Urakugenda ukazana abayobozi. Ankubita njyewe. Njyewe ibi bintu birandambiye, birandambiye. Ahubwo reka nkubwize ukuri, uyu mwana uko bigaragara, kureba ukuntu yananutse ubu n'ibiryo ni wowe ubyiriye. Ariko se ko nshimye wirata gutyo, uri mu mudugudu nakomeye, uri na mutwara sibo, nk'ubu ngubu ngo wakugira gitifu ntiwaca igihugu umugongora. Njyewe bangize gitifu, ibigore nkamwe bikandamiza abana nabimarira muri gereza. Ntabwo umugore se ndakubwiye, ninde wagize umugore ku buryo waza kumwita umugore? Hehe, umugore se warashyingiye? Hanyuma sintumajije gukuramo, ntabwo uri umugore. Gakurwamo ibyo bijisho byaba umukobwa w'isugi wo kwa Gasasira nkuramo inda, uzi ko wayobye? Njyewe narayobye? Ariko ubundi reka nkwereke. Reka njye kuzana polisi. Ukagenda umugongo akubitwa n'inkuba ko kimeze. Umva nkubwire, nawe ibi byo kwiguteza abayobozi wawe. None se aje hano namuhamagaye ko nawe undenga? Baragutoteza wowe, baragutoteza, uri umwana wowe, uri umuntu wowe. None se- Kumena kimeze gusa, kwirirwa bimpagarara hejuru ujyaho ukagira ngo ndagafuka imvugo rimwe. Uhaha byakunaniye, wagafata ibi bijerekani ujya kuvoma, akajya kurengera ugafashe mu ntoki, ibi ngibi byose urabyikorera. Fatwa, fatwa, gira ngo ujye kuvoma. Nzagutoteza mpaka uzakugirira impuhwe azakujyana uve muri uru rugo. Ariko gaje ubu ari nk'aho ibi bido wabishyira ku muduka. Wibeshye unyarayo n'ihari, ndakwereka iminota 2 mba nkubonye hano. Kimeze koko rero nanjye ndakabije kabisa. Abandi bajya bavuga ngo umwana ni umutware, ariko jyewe simbyumva na gato. Asike ndamaze. Oya, hari igihe bazamfatira imyanzuro, ariko sinzi ko namaze. Ayiwe data we, umunaniro warunyishe neza neza. Ubundi ubu yumvaga ibi bintu nabibasha, ni ukugenda nterura kimwe kimwe, nereka, nterura kimwe kimwe, nereka. Ibi nabyo ndabirambiwe. Oh, chérie, nari nakubuze. Wamburiye se kandi nari Mana mpari? yanjye we, mutwaze se bantu mpobere mukunzi, uraho neza chérie? Uraho shushu be. Ako mana, nari nkukumbuye. Nanjye ni uko. Mutwaze. Reka, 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 reka. Reka nkutwaze. Reka, reka, ntabwo wantwaza. Ese ibintu byose urabigezayo? Ndabigezayo, uzigaje akubonye wantwaza. Chérie, wambabariye nkagutwaza mu rugo iwanyu ko atari kure, nanjye ko ndahita ngaruka nkataha. Ntabwo byakunda, ahubwo wowe tugiye kuganirira hano, nitusoza kuganira uhita ugenda. Sawa, nta kibazo, reka tube tuganira. Eh, tuganirire ahangaha rwose, kuko mushiki wanjye uri hariya yagukuramo umutima. Uzi ko mu rugo batemera umuhungu uvugisha abakobwa. Ariko si ubwo iwanyu bo? Hano isoni wowe niyo nshinzi nkaho wazanye amazi ukajyana mu rugo, urajya mu ruhango uratereta, utereta ibikimigo. Ariko mika amashuri araza arakunaniye, imirimo nayo irakunaniye mu rugo, none uragiye ufasha abakobwa b'inzererezi mu muhanda ngo uriho uratereta. Imirimo sirananire, ntabwo mvuye kuvoma. Reka nzigiye mbonane niyo nshinzi niko muko. Iyo uriho uganira n'umuhungu wacu uba wumva wabona n'amafaranga yo kumukwa. Twebwe iwacu abahungu barabakwa, aho kugira ngo umuhungu azi iwanyu aba ariwe uza kumuha. Urumva neza, ndakwiyamye, ndekera musaza wanjye ajyana amazi mu rugo, agenda ateka. Urumva neza? Niko se madamazera, nimba ari na madamu ma, iwanyu hagenda abakire gusa, natwe abakene turi abantu di. Nta n'isoni, dore uko kareba n'ibyiso bibi, nagutimbagura ubwo ngubwo. Migozi ni uwanjye, nzamutwara mpaka. Nta soni, kuba ari musaza wawe ntabwo bivuze yuko ugomba kuza unciraho isoni gutyo n'ubutuku ubu. Urabona ukuntu kareba di, ahe. Nshimye ko uvuze ko uri umukene, ariko se ubu reka nkubwize ukuri, ubu twatunga umuntu w'umukene, umuhungu wacu akazamenya kurya ifiriti, akazamenya kurya mayoneze, akazamenya kurara ku gitanda cyiza kineka kuri Rwanda Foam. Ngo Migozi ni uwawe? Kuva ryari abaye uwawe? Niko se Migo, dore ukuntu kameze nako, erega bariho baragataka nako kigeza gushagira ngo noroshwe imaruka igiye mu nda. Migo, wowe nagukuramo amatwi, ngukuremo n'ayo maso, kubona uheza inshinzi ngira njya kurirwa inshingaho. Uko bakubwira, niba wumva wishoboye ngwino, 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 niba wumva wishoboye, ubundi tujya mu gipfunsi koko. Ninde? Njyewe? Reka, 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 sinaguteza inshege. Uyu mukobwa musanze ahangaha, sinanamuzi rwose, njyewe simuzi. Turashize none data. Ariko naragenze ndabona Migo ni wowe unyihakanye. Aha, reka nigenderaho abavandimwe. Abavandimwe bavumbika akarenge, ukuramo akawe ukigendera ma. Tumuka, hagiye imvura. Yewe, nagiye guhana abahungu bawe. Bavuga ngo ndagutoteza, noneho reka nkwice birangire.